ikaze wo gukurikira ibiganiro bitandukanye kuri Mama w'u Rwanda Gasabo TV by'umwihariko mu biganiro byo ku Karubanda. Ikiganiro cy'uyu munsi turibanda ku ijambo Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, umukandida nimero 20 uri guhatanira kugaruka ku butegetsi muri manda ya kabiri na amatora ateganyijwe kuri wa gatatu ku itariki 20 Ukuboza 2023 muri Kongo. Iki kiganiro cyatwaye iminota igera kuri 90 ariko tugiye kubagezaho bimwe mu byo Perezida Tshisekedi yavuze ku mutekano w'abaturage mu gace k'iburasirazuba bwa Kongo, aho aherutse guca yiyamamaza asaba amajwi kugira ngo asubire ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Turagaruka ku byo avuga ashaka kugeza ku gihugu muri manda ya kabiri ari guhatanira. Aha murumvamo icyo u Rwanda aruvugaho n'impamvu yafashe gahunda yo kongera kwiyamamaza. Ni ikiganiro cyayobowe n'umunyamakuru Wiram Kalengayi kuri televiziyo y'igihugu RTNC. Alors que d'autres n'ont pas voulu venir. Niki cyatumye mwemera kuza uyu mugoroba mu gihe abandi batabishatse. D'abord de saluer le parterre de journalistes qui est là et vous remercier pour l'honneur et l'occasion que vous m'accordez de m'exprimer, de parler au peuple congolais à travers la RTNC. Et donc je suis comme vous le savez, issu d'une génération qui s'est battue pour la démocratie dans ce pays. Nkuko mubizi ndi hano nk'umuntu wo mu rungano rw'abahuye n'intambara ya demokarasi ya Kongo muri kino gihugu, ndi umuragwa w'izo nkomaro meza ubwisanzure bwa demokarasi nkaba Etienne Tshisekedi, Tiasa Maringa n'abandi. Nge numva ibyo ntekereza ari intekerezo za politiki, kubaha uwo muhanganye ariko nanone kubaha igihugu cyacu, kuko umuturage niwe ugena uwo mu mutwe we abona ashaka. Ni muri urwo rwego numva iyo ushaka kumva akababaro k'abaturage bacu bafite, ugomba kubibereka ukababwira ibyo ubategerejeho muri icyo gihe baguhaye imyaka 5 ya manda. Il veut voir à sa tête. Et c'est pour ça que je pense que lorsqu'on est on veut solliciter les suffrages de ses compatriotes, on doit se présenter à eux et leur dire ce que on entend faire de leur destin dans la période qui nous est donnée, celle de 5 ans de mandat. C'est une bonne chose pour nous les médias parce que nous avons là de la matière, nous avons des interlocuteurs valables. Alors nous allons vous montrer niki kibari ku mutima uyu munsi. Ndabyumva, niba mukomeje kuvuga kuri gahunda y'ibyo muteganya muraba mugiye kudukopeza. Abaturage barashaka kumenya icyo mubateganyirije mu myaka 5 iri imbere. Niba mutangiye kuvuga manifesto, reka tuyivuge. Ariko icyo tureba uyu mugoroba mbere na mbere n'ibyo muteganya. Ni nacyo kibazo cyanjye. Ni iyihe mirongo migari ya gahunda yanyu y'imyaka 5 iri imbere niba abaturage babagirikiye? J'estime que nous sommes partis de quelque part en 2018. Et qu'aujourd'hui, en 2023, nous sommes arrivés quelque part. Et tout n'a pas été twagize ibyo tugeraho. Hari ibyo twabashije hari ibyo twafashije igihugu kugeraho, birumvikana byose ntibyakemutse, haracyari byinshi byo gukora. Nge ndavuga nti muri iki gihe hari ibyo tumaze gukora byaba byiza dukomeje, atari njye gusa, ahubwo iyo ndebye icyizere bamfite mu cya politiki, ndavuga nti mbere na mbere muri buno buryo twakoze ihuriro Union Sacre, uyu munsi nyuzamo kwiyamamaza kwanjye kandi abo turi kumwe bambonamo icyizere, ndavuga nti ndumva ndi mwiza wo kubikora kandi ndumva mfite ishingiro rya bagenzi banjye. Gahunda rero des leaders d'opinion, des leaders de partis politiques, et lorsqu'ils m'ont renouvelé leur confiance, ça veut dire que je suis dans le bon. Et donc, je peux solliciter à nouveau les suffrages de mes compatriotes. Bilan, non, d'ailleurs, si vous commencez à parler du bilan, vous allez un tout petit peu tricher parce que cette émission, c'est sur le programme. Le peuple veut savoir ce que vous lui offrez pour les 5 ans qui arrivent. Si vous évoquez le bilan, nous pouvons l'évoquer.
Mais notre focus ce soir, c'est d'abord vos idées, votre programme. Ndabyumva. Niba mukomeje kuvuga kuri gahunda y'ibyo muteganya muraba mugiye kudukopeza. Abaturage barashaka kumenya icyo mubateganyirije mu myaka itanu iri imbere. Niba mutangiye kuvuga manifesto reka tuyivuge. Ariko iki tureba uyu mugoroba mbere na mbere n'ibyo muteganya. Ni nacyo kibazo cyanjye cya mbere. Ni iyihe mirongo migari ya gahunda yanyu y'imyaka itanu iri imbere? Niba abaturage babagirira icyizere. Votre pays est en proie à une instabilité. Il y a l'activisme de groupes armés, il y a la guerre à l'Est pour le moment, la guerre avec le M23 appuyé par le Rwanda, et c'est en ce moment-là que vous cherchez à être réélu. Alors, une fois réélu, quel est ce plan Tshisekedi? Quelle est cette recette que vous préparez pour que la guerre puisse cesser et que le pays soit pacifié dans les 5 ans à venir. Merci. Il y a un peu de temps. Et je me suis dit, je vais aller voir mes voisins, surtout ceux qui posent problème. On a besoin de vous les décrire pour leur proposer un modèle autre que celui sur lequel on a toujours vécu, c'est-à-dire en se regardant, en se soupçonnant, s'accusant, en se détestant même, on va dire, parce qu'on sent maintenant les tensions entre Urakoze ku kibazo cyiza mbere na mbere ndagira ngo nibutse ko mbere na mbere hashize imyaka irenga 30 icyo kibazo kibayeho ntabwo byatangiye Felix Tshisekedi hageze ubwo nari mpageze nahasanze icyo kibazo ndi naribwira nti ngiye kureba abaturanyi cyane cyane bamwe bateze ikibazo ibyo ntiriwe njya kubisobanura twagira ngo turebe uburyo bundi igisubizo cyazaboneka akambwira ngo reka murashyira mu majwi, murashyira mu majwi, murankeka, mbese ukumva nawe arishinja. Ndavuga nti kubera ko twese dushakira amahoro ibihugu byacu n'abaturage bacu, ni ukuvuga ngo ntitugomba kubana nk'abanzi. Ubwo rero natekerezaga mu by'ukuri igisubizo. Ariko umuturanyi wacu n'u Rwanda ntacyo nahisha nawe yarabyemeye. Ibi nibi umuryango mpuzamahanga nawo urabyishimira ariko naje gutenguha umwaka ukurikiyeho muri Gashyantare 2022 twagiranye inyungu mu ntangiriro byari delegasiyo yabo ya nyuma byari delegasiyo nyuma yaho bigaragara ko ari u Rwanda rwari ruri inyuma ya M23 ugunganya umutekano wa Congo. Ibyo byanteye kubitekerezaho sinari mbizi nari natekereje ibindi tugiyemo ndabyibuka byari nko mu 2021 ubwo habaga iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo nahuye na Perezida Tshisekedi
nahuye na Perezida Kagame Gisenyi mushimira ko yatwakira abavandimwe bari bahunze kubera iruka ry'ikirunga nawe gukurikiyeho yasuye Goma tunasinya amasezerano y'ubuhahirane niho rero twizera ko naho rero twizeraga kubyaza umusaruro ibintu byinshi gusa icyaje gukurikiraho nuko twabibwiye Sena kuko twari tumenye ko mu by'ukuri u Rwanda rwari rwaratangiye ibikorwa bitemewe n'amategeko mu gihugu cyacu mu kwikungahaza ku bukungu bwe yarangiza akigaragaza ku isi nk'umuntu w'icyitegereza mu miyoborere myiza gusa icyaje gukurikiraho nuko twabibwiye Sena nk'uko twari twabimenye mu by'ukuri u Rwanda rwari rwaratangiye ibikorwa bitemewe n'amategeko mu gihugu cyacu mu kwikungahaza ku bukungu bwe yarangiza akigaragaza ku isi nk'umuntu w'icyitegereza mu miyoborere myiza nyamara abeshejweho n'ibintu by'ibijurano byose ku buzima bw'abaturage bacu ntabwo wavuga ngo urateza urupfu kugira ngo ubone ubuzima oya nubwo twamenye ibyo byose ndavuga nti igisubizo ndavuga nti igisubizo ukunda gusubiza ikibazo cyawe kandi tuzubaka ibintu bibiri icya mbere ni ukuba ubushobozi bwacu mu kwirwanaho icya mbere ni ukubaka ubushobozi bwacu mu kwirwanaho mu matekano mu mutekano ubundi ni diplomasi twubakiye kuri diplomasi uko kwerekana ibirimo kuba nibwo twaje kubona uyu munsi ubwo burakari bw'u Rwanda hamwe no kugenda tuzamura ubushobozi bw'ubwirinzi ku gihugu cyacu kandi tuzagenda tubasha kwirukana umuturanyi uwo ari we wese ugamije guhungabanya umutekano wacu nguko uko ndimo kugerageza kuzamura igihugu n'icyizere OK attendez, je vous en prie. Monsieur Oscar Mbal. Monsieur le président de la République. Akanya gato. Hari kibazo gisigaye kuri ingingo simbe nguciye mu ijambo mu nyamakuru. Sibyo. L'insécurité Oscar Mbal du pays qui devient pratiquement le ventre mou de la RDC. Est-ce que vous avez un plan? Nyakuba wa président de la République. Muri umukandida ushaka kongera kugaruka ku butegetsi ariko se umutekano muke uri mu karere k'Iburasirazuba bwa muri umukandida ushaka kongera kugaruka ku butegetsi ariko se umutekano muke uri mu karere k'Iburasirazuba bwa RDC ese mufite gahunda ipanze mu magambo magufi yo gushyira akadomo kuri uwo mutekano muke cyane ko mwivugiye ko ari ikibazo kimaze ibinyacumi bigera kuri bitatu ese mufite gahunda ngufi yo gushyira akadomo kuri uwo mutekano muke kuko abandi muhanganye mu matora bivugira ku mezi atandatu bashobora kuyirangiza yego n'amagambo mu mezi atandatu wakongera ukababaza gute bagiye kubikora ni nk'amagambo nyine iyo ni nk'intero wivugira gutyo gusa oya icyo nemera ni icyo ugomba kuvugisha ukuri ukumva ko ari ikibazo kitoroshye ko ucyumva hari ibintu byinshi bikorwa hariho ubushotoranyi bw'igihugu gituranyi hamwe n'imitego yo kwiba umutungo kamere wa RDC hamwe no kwica abaturage b'igihugu cyacu hari n'indi nkingi nayo ijyanye n'amakimbirane muri komite urabibona nko muri Kivu y'epfo no muri Ituri urayibona ni ukuvuga ngo ubona amakimbirane yihuse ku muvuduko uri hejuru bitewe n'umuryango mpuzamahanga cyangwa akarere akaba naturuka imbere ni ukuvuga ngo bijyanye gahoro gahoro ukoresheje ubundi buryo navuga butandukanye hamwe n'ingamba zitandukanye kandi turi kubikora mwabonye muri turi ko hari imitwe Codeco Zaire n'indi naho ubona ko hari amakimbirane make mu ntara mu bantu dukomeje gushyira imbaraga mu gisirikare cyacu nibwo buryo tuza gushyira ibintu mu murongo kandi navuze kuri gahunda yanjye yo gushyira ubuyobozi ku murongo nicyo kizatuma dushyira ibintu ku murongo no kubana hamwe mu mahoro indi ngamba ni ukureba imyitwarire y'abaturanyi bacu kandi nk'uko nabivuze ni ngombwa kumvikanisha mu muryango mpuzamahanga hamwe no kureka kubereka ko bakomeza kubarebaho byose mu nyungu zabo de nos intérêts
Vous reprenez le micro. Monsieur le Président, vous avez parlé de la montée en puissance des forces armées. Mulumba, masubirana micro. Congo, justement, après les opérations de mixage et brassage de toutes mémoires, vous êtes arrivé à réformer en dotant les forces armées d'une loi de programmation militaire. Nyuma yo gukora ibikorwa byo kuvanga ingabo mu mavugurura murimo gukora ese mwigeze mutekereza cyangwa se mutegereje gukora andi mavugurura mu gisirikare kugira ngo mugere ku gisubizo cyiza mwifuza muri iyo gahunda yego muribuka ko kugeza ubu dufite itegeko ryo kuvugura igisirikare itegeko ritaratorwa kugeza ubu ngubu mu mateka y'igisirikare cya Congo izemerera igisirikare cyacu kugira ingengo y'imari izajya iherekeza muri ayo mavugurura yose ibindi ni ibikoresho turimo kugenda tuzana kujyanisha n'ibigezweho igisirikare cyacu mu mavugurura yo ku rwego rwo hejuru indi ngingo niyo gukuramo ikintu cyose kibi mwigeze kumva kuvanga ingabo nibyo byose mvuga kandi ndizera ko imwe mu mpamvu zigiye gutuma igisirikare ibyo bikorwa bitari byigeze bigira icyo bihuriraho n'igisirikare cyacu byagiye kenshi bituma habamo imyitwarire idahwitse mu kurinda amahoro mu kurinda umutekano buri wese arabizi ko mbere igisirikare cyacu kitagiraga intumbero imwe ku ntego imwe ibyo byose twabirebyeho kandi icyiza ni uko twabihereyeho ni naho u Rwanda rwahisemo rudutera twaravuze ngo turangize ibyo bintu mu mavugurura hanyuma dushyire imbere kuzamura ubushobozi bwacu twirinda kugira ubugambanyi cyangwa intege nke kuko hagiye habaho za misiyo z'abasirikare ku rugamba j'allais dire des gardiens de la paix, des gardiens de blesse, parce que, disons-le clairement, il y a parfois des missions. Donc, nos soldats, il leur arrive des fois de décrocher sur le champ de bataille. Nous allons boucler ce chapitre avec Myriam sur une question. Vous avez une question sur ça? Aujourd'hui, après le refus de la RDC de renouveler leur mandat, les militaires de la force régionale, l'EAC ont commencé à se retirer. Et après ce retrait, une force qui était censée attaquer, qui malheureusement s'est montrée coopérative. Nyakubahwa Président, mfite ikibazo. Ndashaka kumenya uyu munsi, nyuma yo kuba RDC yanze kongera manda ziriya ngabo z'akarere EAC, yatangiye kuzitahura, hanyuma wa mutwe uhora wataka, ubwo bibabaje. Nubwo bibabaje, uhora wiyerekana nk'abantu beza bafatanyije na Mouvement. Ntabwo byaba byarababaje. On a eu Nairobi, Yegoniki. Luanda, qui a précisé le cahier de charge. Après Ngoniki, le cessez-le-feu, il y avait le désarmement de ces terroristes du Rwanda. Nurucantege kuko ingabo za Afurika y'Iburasirazuba ntabwo wigeze wubaha icyo bagombaga gukora twagize ibiganiro na Nairobi na Rwanda aho twagennye neza icyo bazakora hanyuma habayeho agahenge ko guhagarika intambara habayeho gufata mbere na mbere amangabo aho twagiye twaka intwaro abo baterabwoba ba M23 hanyuma tukabajyana Kindu aho bagombaga gukomereza inzira y'ibyemeranijeho na EAC ikibabaje ni uko batakoze ibyo byose nyamara mu nshingano zabo twaravugagamo igihe n'aho abaterabwoba ba M23 batazagira kuri ibyo ingabo za Afurika y'Iburasirazuba bisanze basabana n'abo bantu ibice bafashe nk'aho ubuzima ari ubusanzwe basabana n'igisirikare nyamara ingabo z'u Burundi zigize EAC bo bari bafite imyitwarire ihabanye n'abo bandi igihe cyose babonaga mu birindiro byabo barababirukanaga bakanabahagarika igihe bishobotse bakabageza mu butabera ni ukuvuga ngo hari imyitwarire ijyanye na buri ruhande ariko ingabo za EAC ari nabyo byatumye twanzura ko kuri ibyo bihugu byahasi duhaye ko barimo kuduteza ikibazo kuko ntabyo bakije bagomba kutureka tukabyikemura nous laisser tranquille avec nos problèmes puisqu'ils ne savaient pas les résoudre. Alors, ils devaient nous laisser les résoudre tout seuls. Est-ce qu'on peut dire que le comportement des forces de l'EAC à l'est du pays a remis en cause notre adhésion à l'EAC? Est-ce que vous regrettez d'avoir amené le pays dans cette zone-là? Merci beaucoup de poser cette question. Je continue de le dire. Je ne regrette pas parce que je n'ai pas fait cette adhésion. Je n'ai pas souhaité cette adhésion de l'EAC. Ndakomeza kubishimangira ko nticuza na busa ko nigeze ngira uko kwicuza sinigeze nifuza icyo cyose kuri EAC bazaza gukora intambara
ko bampa ubufasha bw'ibyo bihugu by'ibituranyi kugira ngo nkore intambara oya byari ku mpamvu z'ubukungu hari kimwe cya gatatu cy'abaturage ba Kongo baba mu burasirazuba no mu majyaruguru yaho ubukungu bwabo bushingiye ku bucuruzi n'Afurika y'Iburasirazuba kandi byinjira mu gihugu muri kiriya gice cy'igihugu cyacu bituruka mu byambu bya Dar es Salaam na Mombasa ibyo ni ibisanzwe ko tugira icyo izo nyungu nk'ibihugu bya yase quoi de plus normal que d'avoir les mêmes avantages que les pays de l'EAC kuko batuma ubukungu bwacu buzamuka bari babifitemo inyungu tekereza nk'umufatanyabikorwa wacu mu bukungu wungukiraga mu bikorwa by'ibyambu uba Gisenyi ba ku kirenge cya Goma igihe rero ibicuruzwa byageze Gisenyi harimo inyungu ku bafatanyabikorwa bacu ba Goma icyo gihe rero umuntu wese abashaka kujya Gisenyi kugira ngo akungahaze ubukungu bw'abakongomani kubera ibyo rero habaho kwihuza n'akarere tekereza niba hari ibikorwa remezo by'imihanda bituma tujya kungurana ubunararibonye mu bijyanye n'uburezi uyu munsi turavuga mu bijyanye n'ibaruramari n'itumanaho rya telefoni ushobora kugira agace kamwe ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi wakora mu muryango w'akarere byanatumye nkunda kujyamo kuko nari namaze kubona ko bishimishije kandi bifite inyungu cyane aujourd'hui on parle du numérique dans la téléphonie mobile on peut avoir une même zone il y a plein de choses qu'on peut faire dans une organisation régionale qui moi m'avait attiré parce que je trouvais que c'était très intéressant on a des pays performants comme le Kenya qui a une dufite ubu bikora neza nka Kenya Tanzania n'ibindi bishobora kuduha ubu bunararibonye hari ibintu byinshi wakora nubwo hari bamwe batabyumva neza nkuko tubyumva ariko birashira et qu'on peut toujours faire, je ne regrette pas. Et malheureusement, bon, la conjoncture a fait que, bon, il y a des dirigeants qui sont là, qui ne comprennent pas les choses comme nous les comprenons. Bon, c'est une conjoncture, ça passera. Et... Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House, urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya originali. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion House dukorera mu mugi rwagati mu nyubako ya Miki winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri iyo corridor imbere dukorera ku muryango numero GB17B uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza ku bindi bisobanuro duhamagara kuri 0786 35 77 00 Scovia Fashion House, style with us.